Utambika imbere y'akagari, ukazambuka imbere yaho, n'ubushize mwaraje murabikora mw'ijoro. Igihe utajya ku bishyimbo by'uyu munsi. Reba nka papa aramuhiriza, nigeze gutaha ejo bundi, uragera nimugoroba ndaryama, ariko mu ma 8:00 ahita yasinze, ahita ajya guca umunyafu, aramuragura, ahita ansora mu nzu yiwe ngo sohoka sha. Wari wakoze iki? Nanjye ntabwo mbizi, ni ukubera gusinda. Twagwanitwe tumeze nabi. Tumeze nabi. Aho uzi ngewe Ngaruka mu ambwa gitondo. Nsohokera mu rugo, umugabo wanjye yinjiye ngayima neza, azasema nk'ibi twe ntabwo bikorera. Ndangije nibwo nanaryamye imbere y'umuryango, haza imbwa, ndirukanka njya kurara mu kiraro. Mu kiraro. Ntabwo umwana twari turi kumwe, amazi aramujyana. Aramujyana. Ni Imana yanabaye ngewe nyine. Urumva ubuzima nyenge bwabaye bubi kwanjye nyine. Hari n'ibibazo nyine, nk'akantu natangaraga ku mwana w'ubuzima, kuno meze bimeze gute, ntabwo mbizi. Ntabwo wananiranye. Ubwo biterwa na mama n'ubusinzi bwiwe, yinywera buriya bw'igitanu bw'180. Barabunywa. We si iyo umubajije akubwira ko ari iki kibimutera, nawe wasanga wenda bitaha. Wenda nta kintu ajya abimbwira, ubaza akambwa wajya umenya ibyawe. Niko akubwira papa we. Papa we yinywera ifeza, ugasanga nko ku munsi anyweye udupaki nka turindwi. Areba inkweto najyanaga ku ishuri, none baranyirukanye. Barakwirukanye ku ishuri? Maze nk'imyaka nk'ibiri natajya bananze. Wari ugeze mu wa kangahe? Mu wa kane. Mu wa kane uhita urivamo? Nyine uhita urivamo bitewe n'uko iwanyu Bahise bansiba no muri mashini. Mwigire hano nyine mugire kugira ngo Kuragira nimba indingano nongere nari. Uretse abakatire neza nta kibazo, mwese birabageraho. Imana irategura, Imana irategura. Suka neza. Cyangwa icyo Niwe mukuru, ninde mutoya? Niwe bucura, akaba na perezida wanyu. Ni iki mwagendeyeho mujya kumuhitamo kugira ngo se mwebwe abashe kuba yabayobora? Hari ihohoterwa ribaho. Ihohoterwa. Ugasanga umwana kumukubita umuntu uko murusha imbaraga, akaba bareka tumwite. Yawe disi kari no kumuhanagura, ariko Mugisha agira umutima mwiza. Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Airtel TV Show, twongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe. Uri kubona yuko hano turi mu bice bya Nyabugogo, twagiye uyu munsi gusangira na bamwe mu bana bibera hehe ku muhanda. So rero tugiye kubareba kugira ngo dusangire ifunguro Imana yabashije kutugenera uyu munsi, kugira ngo dusangire uko twarababonye twifuza kuba twasangira nabo. So rero mukomeze mudukurikire, mukore subscribe, share and comment, ubundi dukomeze tubane namwe. Reba muri kamera. Oya, utambika imbere y'akagari, ukazambuka imbere yaho, n'ubushize mwaraje murabikora mw'ijoro. Igihe utajya ku bishyimbo by'uyu munsi. Muze hano. Oya muze, mwikirukanka nta kibazo. Muze ngwino. Amakuru yawe. Ko muryamye hano? Ko muryamye hano? Muri kuruhuka. Ni aha mwibera se? None se mwaje hano tukaganira hano kuko nagira ngo tuganire. Muze namwe nari. Ko mwari mwirukanse se? Bajya? Oya mwicara no tuganira. Niko. Noneho rero ubu turicaye tugiye kuganira neza. Impamvu ituma muri hano ni ukubera ubusinzi bw'ababyeyi banyu. N'inzara. N'inzara. Bimeze nabi umuntu rwose. Ngo muri kuhayura Imikasi y'abatayeri. Imikasi y'abatayeri. Imikasi y'abatayeri yayura ite se? Iyo bari gukata nk'umwenda. Wigeze ujya aho hantu se bakata umwenda urabibona? Duhura nabo amanywa nijoro. Bari gukata imyenda. Badoda. Kandi ubihigira bw'umuntu n'icyo kurya. Ukabona umukasi umeze gutya. None se hano mbasanze niho murara? Muraramo hano? None se ubwo ntabwo mwaba mufite ubwoba ko ikintu gihashobora kuza nk'igisimba kikabagirira nabi? Aka natwe turi ibisimba. Muri imbwa. Ngo namwe muri iki? Turi ibisimba. Ariko hejuru yacu aho turi ingwa n'Imana nyine turindwa n'Imana tukaba ari tujya kuryama tugasenga. Murasenga se? Musenga gute? Tujya dusenga turyamye. Uretse gato umuntu uzi gusenga muri mwe ninde? Mwese mwitoranye mu mudusengera. Okay, ngaho senga. Hagarara hano usenge inyuma yabo. Hagarara neza rero. Si ko noneho mbona mfite ibintu. Kuba Imana dusenga. Kuba Imana dusenga. Kwizina. Dawe uri mu Isengesho ryo kurya. None se ubu Isengesho ryo kurya. Mana umfashe uno muntu uno mugarafu rero uje kutureba nagenda haze n'uwundi adufashe kandi Mana tukuze tukwizeye. Amen. Izina Amen. Ubwo ukaba urashoje ko harimo abasetse se kandi turi gusenga. Ko Imana irabahana. Imana irabahana. Irabareba kuri vare ibahane nyine. Bakoze offside. Barabakinishije Imana. Kuki mukinisha Imana? Kandi muzi ko ishobora gukora ibintu bikomeye buno buzima bwawe. Ntabwo uvuga ko tubishaka mu mwese n'abandi baraseka. Ushatse gupinga isengesho Iyo ni imyumvire yawe ntabwo. Oya niwe wavuze ngo isengesho ry'ibiryo. Ubu se niyo muri hano ni iki kintu muba murimo gutekereza nko kuganira? Tuba tuganira. Uyu se ko mbona aryamye none? Inzara niba imeze nabi. Murashonje. Agakereka nk'ubu wiyongoje ukatugura wenda n'ibyo kurya. N'ibyo kurya. Niyo yaba mubibonye mwakumva munyuzwe. Reba nka papa aramushiriza. Nigeze gutaha ejo bundi. Buragera nimugoroba ndaryama. Ariko mu masaa 8. Ahita yasinze. Ahita ajya guca umunyafu. Aramuragura. Ahita answara mu nzu yiwe ngo sohoka sha. Wari wakoze iki? Nanjye ntabwo mbizi ni ukubera gusinda. Twagwanditse tumeze nabi. Tumeze nabi. Aho uzi ngewe. Ngaruka nsohokera mu rugo umugabo wanjye yinjira. Ngayima neza. Azasema nk'ibiki mbere ntabwo bikorera. Ngo yigira? Ngo nyine ena iyo mbere navaga ku ishuri narazaga ngakora uturimo none akinjira ndyamye akaza nka saa 5 saa 6 ngahita ngasohoka mwasema nsoreye ngo ntacyo usohoka nta mirimo nayikoze isohoka akata ngasohoka umugabo wanjye yinjira ngayima neza inyisi ntiwabimenya nimba ari imboro. Oya ibyo bintu mama wawe yarabigukoze. Warasohotse si icyo gihe? Narasohotse. Byari nka ryari? Twavuganye nk'isandi nyuma y'umuryango. Byari nyine byari nka saa sita. Nka saa sita. Yego. Namaze no gukora homework. Yego. Noneho ndangije nibwo nanaryamye imbere y'umuryango haza imbwa ndirukanka njya kurara mu kiraro. Mu kiraro. Ntabwo umwana twari turi kumwe amazi aramujyana. Aramujyana. Ni Imana yanabaye ngewe. Ikiraro mwari murayemo? Uwundi mwana mwari muri kumwe amazi yaramutwaye. Nyine arangije amwasohoka. Nibwo nyine nagiye ku ishuri kumurega mu gitondo nyine bukeye bwaho. Yego. Ahangaha nyine nta kintu twamufasha usibye nyine bamufunze. Bamufunze? Baramufunze se? Yewe bavuganye n'abayobozi bamubwira niyongera nzajya kumurega. None yakongera kundaza ahandi ntihagire icyo babifashaho. Nyine urumva ubuzima nyenge bwabaye bubi kwanjye. Nyine hari n'ibibazo nyine nk'akantu natangaraga ku mwana w'ubuzima. Kuno bimeze gute? Nkambwa ntabwo mbizi. Hari nk'utuntu mfite tutudomo naramubaza sema. Utudomo? Utundi. Tukuriho hehe? Ku mubiri wanjye. Tukuriho? Mubaza sema ibintu byagenze gute kujya bindi. Umunsi umwe akambwira ngo niko navutse, akongera kumubaza akambwira ngo niko ngo narahiye ngo nkiri mutoya. Noneho azamubaza wenda nk'urugero nk'ikindi kigihe namubwira sema wampaye 100 nkagura nka bihe. Ngo njye kurisaba papa. Ujye kurisaba papa. Kandi nataramumenya nazo. Na n'ubu kugeza amagingo aya ntabwo uramumenya. Ubu uramuzi? Ko ngiye kumureba arambwira ngo ni mubi. Papa wawe. Njyewe ubu bimeze nk'aho nta babyeyi mfite. Kubera iki se? Kandi bariho mama wawe yarari. Bariho kandi. Kandi uwo ngiye kureba ambwira ngo ninjye kwa iyo ngiye kwa mama ngajya kureba so. Wajya kwa papa? Kambwira reka reka. Nabo ubwo wowe wabara ko ufite ababyeyi? None se ubwo icyifuzo cyawe ni iki? Icyifuzo? Narabonye nk'umuryango nyijyanira nta kibazo. Nta kibazo. Wagenda. Gusa uwo muryango wagenda ukumva urawukunze. Ntawukunda batari umubyeyi wawe. Nakura bitewe n'uburyo nyine mbayo. Kubitwa inkoni imizibanywe. Ninde wanga ibyiza? Ngo wakubiswe inkoni. Nko mu kirunyi bwawe rero umwana wanjye, umwana dore ko bimeze reka nkwijyanire iwanjye. Yego. Ujye no ku ishuri, ujye uryame, ubeho nk'umwana nyine, nk'umwana yabyaye. Nk'umwana nyine nkaho uri wisange nyine nkaho uri papa, undi mama cyangwa uri umwana wacu. Ese iyo urebye ubona wowe urishye, ubona wewe mu myitwarire yawe byari bikwiye yuko abo babyeyi badashobora kuba bakubwira nk'ayo magambo bakubwira, ubona ufite imyitwarire myiza ishobora gutuma ubana n'ababyeyi bawe bakaba batakwinuba kugeza kuri iyo rero? Nk'abo baba baranyijyaniye nk'iwawe. Oya, ndavuga abo bawe bakubyaye mama wawe. Ubwo ni waba wari warananiranye n'ubusanzwe? Ntabwo nananiranye. Ni ukuri sinakubeshya. Ntabwo wananiranye. Ubwo biterwa na mama n'ubusinzi bwiwe yinywera burabwa bw'igitanu bw'180. Arabunywa? Wese iyo umubajije akubwira ko ari iki kibimutera, nawe wasanga wenda bitara. Wenda nta kintu ajya bimbwira. Ubaza akambwa wajya umenya ibyawe. Niko akubwira. Papa we? Papa? Papa we yinywera ifeza ugasanga nko kumutsa udupaki nka turindwi. Ariko nyine iyo ngiye kumenya arambwa mva mu maso. Mva mu maso. Akora iki? Ni umukarani yari mu mujyi ku isoko rya Nyarugenge. Ni umukarani. None se ubu wahisemo inzira yo kuba waza ukaba warara hano? Ubona ariyo nyine niyo mayini ya mbese nta muntu tuza nyine nta muntu ngo wanjyane iwabo. None se kwiga ubitekerezaho iki? Kwiga se watuje nkivugira kwiga uretse ntacyo uvuga usoze kwiga nyine mbonye uko niga nakiga. Wakwiga nyine ubundi ukuntu bimeze iyo mama abonye nk'ahantu hafi mukubita ntacyo mureke, sibyo? Iyo mama yabonye nk'ahantu hafi nyine nawe washonje ntacyo tugiye kureba uburyo yabonye ndi ku bantu hafi nyine mama agenda akabatuka akabaga umwana wanjye avuga se wanditse mwibera kanga nyine. Asanga uwo musubi yarambwa wapi ngo mama yarambujije. Ariko nk'ubu mbonye nk'umuntu utuye nko hano ni muri Nyarugenge Kimisagara. Mbonye nk'umuntu wo muri Gatsata nagenda ntari ukura kuri iyo ngiyo. Ntabwo mama wawe ashobora kugira impungenge z'ahantu uri ngo ubone aje kukureba. Wapi? Hageze aho kureba wese ntabwo ugiye ushobora kujyayo. Wenda najya kumusura nyine kumwe n'uwo mubyeyi wundi wanjye. Oya ndavuga ubu ngubu tuvugana. Ubwo sinanamukandagirira mu muryango. None se ko dusanze muri benshi naba muhuje ikibazo nabo n'ababyeyi ni kimwe cyangwa barananiranye? Ari ukuntu abana rega namwe munanirana kunanira ababyeyi. Mwebwe ikibazo cyanyu bimeze bite? Ikibazo mfite ari papa mbangana. Ntabwo ari mama? Mama ntabwo bagwana. Ese mwese nta muntu wigamo hano? Yewe nariga. Nanjye narigaga ariko njye sinahiga mbana na papa. Yawe kari gusinzira kana. Njye narigaga reba inkweto najyanaga ku ishuri none baranyirukanye. Barakwirukanye ku ishuri? Maze nk'imyaka nk'ibiri natajya bana. Wari ugeze mu wa kangahe? Mu wa kane. Uhita urivamo? Nyine uhita urivamo bitewe n'uko iwanyu byari. Bahise no muri mashini. Nanjye papa niwe umbangamira kuba narigaga no muri ibi bihe muri iki cyumweru. Nari naragiye ku ishuri. Waragiye ku ishuri? Ariko we yarambangamira sinataha mu rugo na televiziyo tujya sinataha we namvuga tukajya agafilime hari ahago. Kuko yaragera ahabwo ati igihe uno mwana azabibara muzagira ikintu muza mu mbara. Uriba se? Kandi icyo gihe cy'ubucakura ntacyo ngira. Ntacyo gira. None se ariko urumva we ko mufite bahari? Ntabwo babana. Ntabwo babana. Mama baba ku Gisozi ku murenge nibo hano. Papa atuye hano ruguru muri Kimisagara. Niyo atuye. Bo baratandukanye. Ubwo waba wigaga ubana nande? Wigaga mbana na papa. Ubana na papa. Ndi kubona rero mushonje. Mureke ngire ikintu nkora hanyuma dusangire tuganire. Sibyo? Sibyo? Ndi kubona na mwari mutangiye gusinzira. Ngamwicare neza sasa. Reka mbazanire inuze. Sasa rero atubanze turye hanyuma kugira ngo mugire iki gire courage kuko ryahenda gute ntaganira. Ariko hari akaririmbo napangiye Kagame wacu ngiye. Ura nta kibazo bakamuha. Ngaho mwakira. Sibyo? Kirije n'ibiki? Ibi noneho dore ni iki? Nama. Twongeye twariye. Uretse mbahe n'inuze. Bamwakire n'isahani. Uretse gufata igikombe, oya mugire neza naribi, mufate neza naribi. Oya se, ntabwo. Umva se sinagize. Akira ye bakatire. Mushyirane ibikombe, mushyirane se bakatire. Kuko ntago byose byahaye. Wakora ibyo bikombe. Mukure ibikombe hanyuma mugire. Shyira hano bamukate. Hano ntago turi kwa Mushi. Nanjye sindakata no kwa Mushi. Ngamwigire hano nyine mugire kugira ngo uretse abakatire neza nta kibazo mwese birabageraho. Kandi nibyo cyajya watubwiye. Njye mujye kwirukana ababyeyi bari muri aga cyangwa ari umwana ari n'igishura bibereje. Nari nanashonje. Warushonje? Nabivuze nawe uramuvuga. Uretse gato abanza bakatire neza. Ko uyu mwana abanza azi gukata. Icyo mwamutoreye. Kuraho kuraho. Kwa nyina rero muto twamugize nka nuza nka perezida wacu. Niwe perezida. Inde? Ubwo ninde ubayobora? Uyu ni ubayobora? Aba perezida. Wowe uba? Wowe usi uba? Ndi umwunganizi we. Nyine bivuga uri umuki? Uri su? Oya su perezida. Niko tujya tuni umujyanama w'ubuzima. Uri mufite none mugiye mufite n'ukuntu muyoborana. Uyu ni ubakuriye buretse gato kugira ngo mufate neza. Uretse gato abikate arabagabanya nk'uko abayobora nyine. Serivisi. Kandi muganire neza, sibyo? Uretse oya ndabakunda mu Rwanda turagira. Oya peti oya siga. Muzane hubwo mwe musuka umwe n'ababasukira. Fundura neza. Uretse gato atoranye n'umuntu umwe. Haguruka. Ngabasukira. Sukira amasupere. Oya sugiye he? Ujya hano. Sukira amasupere. Gapfundura neza katakwica mu menyo. Pfundura neza. Suka neza. Muri bangahe? Barindwi. Batandatu. Uretse gato babanze sukemo wasoze hanyuma agire. Cyakora wowe. Buretse kugira ngo abanze abagabanye. Okay. Oya no. Ntacyo si wese ubayobora reka bagabanye nyine. Niwe ugukurikira mu buyobozi. Ese umuyobozi w'umudugudu wanyu ninde? Yitwa? Jean Baptiste. Yitwa? Peace Lucky. Niko witwa? Ko mbona utishimye kandi ugiye kurya none. Mbona nta courage. Perezida wanyu nagabaho. Azi gukata pe. Ongera. Kandi mujye mugira umutima mwiza. Shima uhoraho. Ubwo se uri kuyabogora? Esperineri ababikurikirana neza. Ngo yitwa? Esperineri. Ninde wandika abasha kugeza? Cyane mujye musakuza. Ese nti ubwo ntago nta gisimba kirabatera? Kandi Imana iri kuturera. Biri kubarira. Sibyo ko nyine perezida wacu hano hataba nyine amahoro tari nko muri Kongo nyine wasanga umuntu ajyamye bakata. Kongo se urahazi? Kongo murahazi? Njya mbireba bari kugurukana ari imiguruko. Imiguruko n'ibihari. Nese ubirebera hehe? Nyine ubirebera he? Tuyareka kuri ubwo duhamwe kuri Mugabo haraburi iki se kandi? Reka bagabanye perezida wanyu hanyuma. Kandi turi bari. Se ko ni wayabogoye. Babyita ngo iki se? Ibi bintu? Sha murarya murumva uko bimeze nyine. Ntabwo mubizi? Ubwa mbere mubibonye. Ariko biraryoshye. Waba yubahaye se bakaba banywa ubuhaye mumwe igikombe cye hanyuma uretse no nta kibazo reka gira buri umwe umuhereze aratoreye icyo umuhaye. Tora igikombe narebe. Abijumba narangije. Wa mbere turi mugisha. Buretse gato buretse mureke mutore neza narebe. Tora nawe nimba utaratora. Ngaho mugiye. Okay. Mwegerane nyine mwegerane kugira ngo tuganire tunarye tuganira. Sibyo? Ngaho icyo cyuma gishyira tutajijoma mugenzi wawe. Mwegerane. Bon appétit. No, mwigira oya mureke. Ko njye numva senga abana bo ku muhango murarwana muterana n'ibiki byose. Ntabwo tujya tuzi. Ntabwo twabikora muri iki gihugu cya Kagame. Babafunge. Hari umuntu urabafungwa muri mwese? Tuba tugomba kujya twitwara gake gake gake. Igihugu turimo si icy'abapfa. Igihugu turimo ni icya nyakubahwa perezida. None se ko nta n'umwe ubwira mugenzi we ngo ryoherwa, ubu murakundana koko? Kandi tugomba gukundana. Buri umwe nabwire mugenzi we bon appétit. Mugigira inyuma. Sha mugi wa mugani sha warushonje pe. Warushonje. Biryoshye se? Rero muryoherwe. Aya matara aryoshye? Nta n'umwe mutayanywa. We ntabwo uyanywa? Ntabwo uyanywa kandi mbona uri kuyanywa. Iyo ngofero se wambaye ni bwoko ki? Niyo basyazi bimwe. Kuno nyine ngiye kuryama nkaherezwa akajya kwa. Urakiyorosa. Niyo mpamvu. Ninde mukuru muri mwe? Nje. Niwe mukuru. Ninde mutoya? Mugisha. Niwe bucura. Akaba na perezida wanyu. Ni iki mwagendeyeho mujya kumuhitamo kugira ngo se mwebwe abashe kuba yabayoboye? Ari ihohoterwa ribaho. Ihohoterwa? Ugasanga umwana kumukubita umuntu uko murusha imbaraga. Akaba reka tumwite. Yawe disi kari no kumuhanagura. Ariko Mugisha agira umutima mwiza. Ni mwese? Twese muri rusange. Ninde mubona se ugira amahane muri mwe? Ntabwo turamumenya. Ariko nuriya ariko yarabirekeye nta gakiri. Uriya wo ku ruhande we hirya? Ako ni agakiri nka mbere. Ni agakiri nka mbere. Ubu ntimushobora kurwana. Ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Ntabwo tuzi kurwana. Ako ryagutesha umutwe kumva mu mwanya. Numva ntaba nka perezida njye. Mumanuke mwicare aho ngaho. We guma aho hejuru ntacyo, we imanuka ntacyo wicare hano. Amata yarananiye. Amata yarakunaniye kandi mu gikombe. Ngo Imana? Imana ni nziza. Ninde ukunda gusenga muri mwebwe? Ni twese ntawe utajya kuryama adasenze, uba byibagiwe. Uba byibagiwe. Mwese murasenga. Sinasenga kwa abakatsi. None se niwe muhanzi mukunda usenga? Umuhanzi uguruze ha? Umwe iyo yibagiwe? Umuhanzi nkunda usenga. Mu baririmbyi b'Imana. Umwajye wawe. Israel Mbonyi. Israel Mbonyi. Israel Mbonyi. Njye ni Dorcas. Na Vestina na Dorcas. Nakundira Israel Mbonyi. Kandi amwemera buri. Ushaka kumvugira abakinnyi aririmbira neza. Aririmba neza Israel Mbonyi. Ariko umuntu mwunga ibi. Inde? Israel Mbonyi. Uramwemera? Na Vestina na Dorcas ngenda bera. Urabakunda? Nese murabazi mubarebera he? Byari bari baje kuza kuririmba ko ntabwo baje. Wowe kandi we byagenze bite kugira wisange hano? Bon appétit, bon appétit kabisa. Merci, merci. Ariko twari dupfuye we. Twari tugagaye. Iki kintu uko kiryoshye. Mu bantu amata ananiye. Amata yakunaniye gute se? Sinanakunda sinzi. Sinakunda. Zana mwongereremo. Oya yayamazemo reka. Cyayashize. Nubwo najyanye. Gufunga umukasi. Ariko ni n'umusore uriya mbana. Nkunda ibiryo. Ukunda ibiryo? Harimo ubyanga muri mwe? Amazi y'ibiryo wa. Dare ni Mugisha. Mugisha. Yawe arahaze disi. Kadura. Kandi bw'umugisha. Wongere n'ibindi. Murakoze cyane. Namwe kandi ibashoboze kano kanya ihindura amateka y'ubuzima bwanyu. Sibyo? Murabyizeye se? Mwizera ko ubuzima bwahinduka se? Bwahinduka. Ubuzima burahinduka. Yaza umubosi agatwara akatwijyana akajya kuri kwirere. Ariko ntabwo bari byiza kuba yajyana umwe abandi akabasiga. Murashaka niba haje umuntu azabatware mwese. Niba wenda avuze ati ngenda ashaka umwe, azagenda ajya inama n'abandi bakire bagenzi avuga ati nawe fata umwe, nawe fata uyu, nawe fata. Ariko iyo bajyanye umwe ati njye nitiyemo uyu, bibabaza abandi. Mwese mubona imyitwarire mufite ibemerera kuba umuntu yabajyana akabyizera ko njye ahantu hatuma bombi batwizeza neza, hano hepfo ku Gisubizo. Ku Gisubizo? Twe tuzi neza ko ntabwo twiba, niyo hagize uhiba turahuruza bakaza gufata abajura. Iyo hagize umujura wiba muvuze induru. Ibyo byo barabizi neza ko twe nta buca kwatuma. Nese koko biriseriye tureke kubeshya. Biriseriye murara hari ahantu mbasanze hano musanze. Murara hanze. Abura bukwitwa tujya kubugurisha yatoye ko twabona ko tujya kubugurisha. Njye narindi gukaraba. Kugira ngo ngende nihigire ibirayi. Muze duteke. None igame kwa nindwaye iryinyo kaneje irwaye. Urwaye iryinyo? Abantu basa nabi. Iryinyo ryawe rirenda gukura. Njye nijoro ntabwo naryamye saa 10 na mu gitondo. Nese mu giki iryinyo rirwaye uri kurya gute? Uri kurisha uruhande rumwe. Yawe pole. Nari mbabajije ku myitwarire yanyu. Imyitwarire? Urebye nyine nta kibazo kiri 80%. Ako ndi kujyana nuzuye nka 90. Ninde muri mwebwe ninde mutajya mwizera mu hano muri mwebwe? Nuhe mutizera? Babikeka ko bamureba. Nose ko kureba bakwikeka. Mwese mushaka kuntinda ngiye nanjye. Ntawakuvuze hu. Buri umwe muri mwebwe, buri umwe azi iwabo wundi aho undi aturuka. Mwarasuranye? Bamwe nako umuntu azi agiye kurusana. Sinamaze utazi mundo. Urahazi zawo? Ndahazi. Urahazi mu mirenge za Kigali. Urahazi. Mukaza guhurira ahantu hamwe se? Nyine mukaza kwisanga mwahurira ahantu hamwe. Yego. Ubu nibwira murahurira ahantu hamwe cyangwa buri mwarataha iwabo? Nabo mubanza muhareba. Abo tujya amafasi menshi. Tujya kwasanga bakati bahamenye tukatugura. None se bajya baza kuba abantu bita abakatsi. Abakatsi ni abaki? Abanyerondo babafashe. Bakajya kugufunga. Ngo mwabise abaki? Ibikeri nyine. Ibikeri tukabita ibikeri. Ngaho. Ese kuki mwabise ayo mazina? None se mwumva ari twebwe. Oya niyo mazina nyine tubasha gufata umuhamagaye yakumva mwiza. None iryo zina duhamagara iyo tubabonye turavuga ati ibikeri byacu. Nkuko iyo tuvuze ibikeri ntabwo bamenya. Reka nkwe nk'urugero. Nkuko umwara twebwe turaho. Undi ari yariye n'undi ari yariye. None kujya b'abanyerondo nibaza tusavuga ngo dore abanyerondo. Mugisha dore ibikeri biraje. Abatura TV. Cyane ibikeri byo mu mazi. Ya Gaston. Hanyuma ubwo butayari mukamura muri we. Nta n'uwadupfa. Wewe badufata. Kugira ikiri kugira ngo ibikeri byo mu mazi. Babaranjare. Baba? Baranjare barangana. Wewe wenyine. Bigeze kukujyana? Barakujyana. Bakujyanye he? Hano ni Gikondo. Mageragere cyane. Wamaze imyaka 2. Wese ngo nawe wicara hano burya dore. Manuka wowe hasuze hano. Ndi kubona byabananiye ibibana ibiryo kabisa. Murumva mumeze neza none. Sasa gatwa. Gira inyuma. None ingofero wambaye ni ya. Kano nagahezo. Ngamusaba imbabazi. Musaba imbabazi. Urabimbwiye. Nutuye duterime mujya muvuganaho ubwanyu mugaseka muri Duterime udusitori nyine nk'uko iyo batugurukanye twica nk'ahantu turushye tukaba turi gusubiramo tukatazuseka mugahita museka twibuka uburyo batugurukanye umwe akagwa agashinga akantu kakubayeho. Nari ndi mu igaraje ndi guhiga noneho uretse gatoya ngo mugifate abakanishi bazana imikoba bagiye kunkubita nkubita umukoba w'amaguru nca munsi y'imodoka itangeza nsanga abandi imbere noneho ngiye kwiruka nsanga bantangiye bagutangiye bahita bamfata kugeza imbere bahita bandekura barakurekura barambwira ati manuka wirukanka twongeye kukubona manuka nirukanka mbankubise umutwe muri borodire ibisyogoro byangiye mu mutwe byabugiye mu mutwe Nagiye kujya muri borodire acuduka niduka kujya mu binyobwa. Usanga icyaceceje. Oya ninde muntu muri mwebwe muzi ufite story ibabaje bitewe n'ubuzima arimo? Ni wowe? Sherije ninde? Ni njyewe rata. Ninde ufite story ibabaje? Ese mu gihe wowe byagenze bite utatubwiye? Tangereka nkubwe story ibabaje. Yo mama yanyirukanaga najyaga nyine kuri murumuna wiwe. Murumuna wanjye? Wa mama. Nyine ameze nka mama wanjye nawe. Murumuna wawe? Murumuna wa mama. None nawe yarapfuye. Yarapfuye? Mu 2021. Uwo murumuna wawe yishwe n'iki? Mama bari baramufashe kwa gukarata nyine ari igitagata. Ko navuyeyo nanjye sinari mbizi nyine. Hari ahantu nabaga nyine ku mama njya kumva ngo mama nyine wacu ngo wapfuye wundi. Nibwo twase twiheba mama atangira no kujya yihatira cyane. Ubwo mama wawe urumva rero ko afite muzi afite igikomere gituma anywa n'izo nzoga ugasanga nyine ntabwo abashije kuba yagira gute yaguha ibyo asaba. Urumva atari impamvu isuku? Nabyo birashoboka. Yasize n'abana batatu. Uwo murumuna mama wawe abana baba hehe ubwo bo? Ahantu bita ku ndaro. Ku ndaro. Ku ndaro niho baba? Mugisha akazi karate. Ajya yiga kuremeza. Ajya yiga? Mujya ujyayo? Ari jasiyo. Ajya bakubita imigeri. Mujye twereka utuntu watungaho ujya ubona. Njye nigira nka karate ye mba wenda nanitegura ko nabona nk'amahirwe nkigira mu gisirikare. Aba njya niba. None se mushaka kujya mu gisirikare? Ni gute umwana asiba ishuri? Umunsi ukurikiyeho wabwira ati iki kibazo uhura nacyo iwanyu tica nabyumva akajya kumusuhuza n'amanyanga. Wari uvuze? Ni gute? Ni nk'urugero nka Mugisha ariga. Nimugoroba mama yamubangamiye. Ubwo yamara kumubangamira agiye ku ishuri mu gitondo ntagiye ku ishuri umunsi ukurikiyeho nibwo agiyeyo. Noneho yajya guha ubusobanuro tica amubaza impamvu ngo ejo ataje kwiga yamubwira tica akajya amugangara kumubeshya. Ibyo bintu ni ubwenge ngo bari kumubeshya ngo ni amanyanga ngo atamubeshya ababyeyi. Ejo bundi bafashe ntasinziriye. Ese numva barimo abiga? Nanjye narigaga kugeza sinarabona aho. Narigaga nasibye iminsi nk'ibi. Ujyayo nko ku munsi wa gatatu. Sharamwe ngo urananiye nkumaze igihe ndamubwira ati njyewe ikibazo mfite nagakora nkakuza mbishaka. Ikibazo ni papa. Yanga kunyumva abari kuvuga ngo mbamubeshyera arambwira ngo uzazane nawe tumubaze impamvu akubangamira ajya kurekura umwuka. Kandi njye muri njye nziko niga mu wa gatanu nigeze kumujyana ku ishuri atuka umwarimu wayigishaga aramutoganya ndategeka ubu uriya n'umuntu najyana ku muyobozi w'ikigo na tica ngo bavugane ariko ujyanye na papa ntabyo yapfuye. Ni wa muntu utumvikana. Ntabwo yumvikana muri we. Nta kintu kimaze kumubwira ngo acyumve. Rero ikintu mbancaho nakwicacaga nagapfamekandira nta bucakurangira. Nta bucakurugira. Okay. Reka duhere kuri Mugisha. Mugi, wifuza kuzaba iki? Umusirikare. Ubaye umusirikare ubona ari iki kintu wakora? Uretse gato turagitwariye kuri Mugisha. N'abana abaturage. N'abana abaturage. Wagitabara abaturage. Nizo nzozi zawe. Wabatabara se koko? Wifuza ko umusirikare nizo nzozi zawe. Okay, twagiye kuri wowe. Wowe wifuza? Nawe wifuza ko umusirikare. Wowe wakora iki nubwo ubaye umusirikare? Najya kuri misiyo. Kuri misiyo. Wiyumvamo imbaraga zo kuba wahagarara igihugu? Inyuma yawe witwa wowe? Rake. Reka wowe wifuza? Kuzaba umukinnyi. Umukinnyi. Ukunda football? Ni uwuhe mukinnyi ukunda? Lamine Yamal. Yamal. Niwe ukunda? Ubaye umukinnyi, ni iyihe kipe wumva wakwifuza gukinira? Uretse yo hanze cyangwa hano mu gihugu? Nakinira Rayon. Wakinira Rayon. Niyo ufana? Ikipe ufana ni nayo ugomba wumva wakinira. Ntago wakina kubera ahantu baguhaye amafaranga menshi se cyangwa iki? Nakinira Rayon. Wakinira Rayon. Nuwe mukinnyi ukundaga muri Rayon? Muhire Kevin. Uramukunda cyane. Ubashije guhura na Muhire Kevin, ni iki kintu wamusaba? Namusaba. We tuganire neza. Wewe wagira? Wakwitangira igihugu cyawe. Ufite inzozi zo kwitangira igihugu cyawe. Okay, twagiye wowe. Umupira. Aha, wowe ufana iyihe? APR. Wifuza gukinira iyi kipe? APR. Kuki si kipe ufana ariyo wumva wakwifuza gukina? Ni wowe mukinnyi ukunda muri APR? Mugisha. Gilbert. Mugisha Gilbert. Ubona azi gukina cyane. Kano kanya ubashe kugira amahirwe yo guhura nawe wamusaba iki? Mugisha. APR. Nicyo wamusaba. Gira icyo umusaba ngo uriya ari kukureba. Nguriya nyine musabe mubimubwire. Ubwo mureba. Okay, twagiye kuri wowe aryo witwa? Kerema. Wowe wakwifuza kuba iki? Jewe igihe nifuza kuba nk'umusirikare cyangwa umukinnyi. Wowe hitamo kimwe ubona ukunda cyane. Reka mvuge nko gukina. Yego. Numva nakina nyine. Wakina umupira. Niye kipe ufana? Ufana APR. Nawe ufana APR. Nuwe mukinnyi ukunda wowe? Nkunda benshi muri APR. Oya tubwira umwe ko nta muntu. Nkunda niyo nigena Kerema. Kerema. Nawe wakina se muri defense? Ndayimanika. Ndabamanika. Ikigango nkabatera. Kerema. Ikintu mukundira cya mbere ni uko twitirana. Mwitirana. Mwite niwe nigena Kerema njye bakanyitira nzi Kerema. Ikindi mukundira ni uko azi gukina. Azi gukina. Ndamukunda cyane. Nuwe mutoza Susi? Mutoza? Doniko Donovich. Doniko. Ngo yitwa? Doniko Donovich. Atoza ikipe? Atoza ikipe. Yatozaga APR ariko ngo asigaye atoza ikipe muri nimba ari muri South Africa. Oya, muri South Africa. Ubonye amafaranga ni iki kintu wumva wakora? Ubonye amafaranga cya mbere nabanza nkafasha nkikura mu bukene bwo mu rugo. Nkatafasha nk'abaturage. Bakennye nyine. Bakennye. Nicyo cyifuzo cyawe. Abakene bagenzi bawe. Wabafasha. Mugisha, ubashije kubona amafaranga ni iki kintu wakora? Wahita ukora? Mfashamo umubyeyi wanjye. Cyambere. Umubyeyi wawe ni kabiri twabanje twikura mu bukene nyine. Njya kureba. Ese hagati ya papa wawe na mama wawe ukundana? Nda mama kuko mama niwe wanduhanye. Niwe wakuruhanye. Ako mana. Ba mama nibo bajya imbere ku bahungu. Ese mwese muhuriza ku mubyeyi w'umumama? Ba mama baravunika nubwo nyine twe bahora n'ibibazo bakanywa inzoga. Basanga ubukene buratugonze. Nko gutwara Ndayihata ukagongwa na wowe. Niwo gutwarwa? Gutwara Ndayihata ukagongwa na wowe. Natwe rero ubukene bwaradutikwe ngo pa. Ubu umeze nabi. Ubu tuba mu nzu imeze utyayiga. Yenda kugwa. Nyine mubona uruhare runini kugira ngo ababyeyi bahura nabyo. Rega ba papa baraduta. None se kano kanya ko mwe muri abahungu mubona ari iki ubanye n'umugore wawe, wenda wowe ubashije kubana n'umugore wawe, ari iki kintu utakorera umugore wawe kubera ko wabibonye ku babyeyi bawe? Ikintu cya mbere njye nakora, ikintu cya mbere sinabanza kubabaza abana banjye cyangwa madamu wanjye. Sinabikora nyine ngo nishingiye ngo kuko ngo papa yabikoreye mama akamubabariza umutima cyangwa nanjye akambabariza umutima. Mwumva namwe muzashinga mwingo zanyu nawe tukaba abagabo nk'abandi nyine. Ni iki kintu wabonye ukumva kiragukomerekeje ku mutima wawe kitakikuvamo? Ikintu cya mbere nabonye papa atumye mbabara. Ikintu cya mbere papa atumye mbabara ataramubabarira uburyo yatumaga ndeba mama ari gusambana. Ikintu cya mbere mama papa mwangira ko atumye mama yishora mu buraya atari n'indaya. Wigeze ubibona? Iki kintu ku mutima wawe kirakurikira yawe, pole sana. Ikindi kimbara n'uwo mama wapfuye najyaga mu rugo nkaryamayo nyine igihe mama yabaga twashwanye. Pole. Mugi, wowe n'iki kintu ku mutima wawe wumva ukumva kirakubabaje cyane? Nababaje cyane. Napfirije muri muna wanjye. Muvukana mu ndimwe? Murabana bangahe se? Turi abana babiri, ako twe turabana. Mama uwo nguwo wa gatatu yabyaye umwana arapfa. Murumuna wawe yarapfuye. Kirakubabaza cyane cyane. Oya Mugi, ni iki kintu kikubabaza cyane? Ikintu mu buzima bwawe wari wabona ukumva kiragushimisha ni iki? Sha, ereka nabaye mukire. Ikintu kinshimisha bwa mbere ni ukubona nka perezida amaso ku maso. Perezida ari gufasha abaturage. Perezida Kagame. Yego. Muramukunda? Ndamukunda cyane. Mwese muramukunda? Umufana we cyane. Umufana we. Waramubonye? Muramukunda cyane. Ajya mu matora mwatura. Shyira hasi, gishyira hasi icyo cyuma. Ahubwo njye nibajije ikibazo ko cy'abana tudatora abaperezida. Abana? Kumwe nyine abaperezida baba. Mugisha, shyira hasi ucece. Kumwe nyine abaperezida baba bari mu mahugurwa. Kuki abana badatora perezida? Ubwo wowe utoye watora? Paul Kagame. Ko ni nawe tunavuye mu bakuru. Iki cyane cyane. Icyambere atwubakiye imihanda. Wagumye hariya mu. Atwubakiye imihanda. Atwubakira amashuri. Yego. Ibitaro byose nakubwira. Amashuri se yo gutaga. Amasoko. Amashuri niyo ngombwa, amasoko nta kamaro. Mugire nk'ikintu mumubwira mwese muhuriyeho. Ikintu tumubwira twese duhuriyeho. Komeze yubake u Rwanda neza. Cyongera musana musaba ubutabera natwe bakatuvugana kuko barabona ko twari nibo baturenga. Twebwe turara hanze. Komeze yubake u Rwanda neza Abanyarwanda bagira ibyishimo. Yego. Nubwo murara hanze, nubwo wenda mwarara hanze cyabigize gute ariko ntabwo mujya muhura. Ako murangiye nyari bazi ikibazo. Kuki bashyira ngo imidugudu ngo n'ibifera tubarazamo marine n'abagabo cyangwa n'abajura. Kuki batabanza gutekereza ko umuhanda hari abana barenganye ngo babashakire ubutabera. Reba nk'ubu ufite kuba ari nka nijoro warangara gato ukajya kumva umuntu aragufata. Kamoze se garafuro mfatiye iki gihe aricyo ndi gupangana hari aho tuziranye. Ibyo urabimenya hari aho nakwegeranye. Si ikibazo buri marine. Kubera iki si buri marine kuba byishimiye nuko nabo bakwiye ubutabera. Na pereza nge amfashije ni ukuri. Twangiye najyanga. Ese nta muntu muri mwe waba umuhanzi basi? Nawe napfa kumuba. Tugira akaririmbo duhimbira umuyobozi wacu perezida dukunda cyane muri kano kanya kandi karamugeraho. Mureke gatoya twitoranyemo umuntu umwe wumva ufite iyo mpano yo kuba. Bamwe barakoma amashyi undi aririmbe namwe mumufashe kuririmba bitewe n'ahantu mwumva ageze. Ese murayizi? Ntabwo uyizi? Tuzamutora Kagame yadukuye ku nkweto ntabavuze amagambo byari byabananiye. Intumwa y'Imana isa n'uwavuye mu ijuru yatuma mu Banyarwanda ngo yubakire u Rwanda. Azabatsinda Kagame yadukuye ku nkweto ntabavuze amagambo byari byabananiye. Yatubakiye amashuri byari byabananiye. Yatubakiye umuhanda byari byabananiye. Mukome mu mashyi. Yatubakiye amasoko byari byabananiye. Yatubakiye ibitaro byari byabananiye. Iyo ariko ntabwo ari muhimbye n'ubundi yari isanzwe iriho, ariko uko byagenda kose murumva ko ku mutima wanyu mumukunda kandi mumwifuza ibyiza yabo. So rero turi kugenda tugana ku musozo, sibyo? Ndagira tuganire utuntu dukeya ubundi dusoze, sibyo? Wowe ufite muvukana muri abana bangahe? Batanu. Bo bari hehe? Ubu kano kanya bo bari wese sinzi abari. Buri wese yagiye ukwe. Bakuru ndi uwa kane ngewe. Uri uwa kane? Nyine murumuna wanjye bari kumwe na mama, abandi sinzi aho bari. Okay. Wowe ufite mugi muvuka muri bangahe? Muri bangahe? Batatu. Ubu hari muri babiri. Undi ari hehe wowe? Ari mwirimbi. Oya, uwo wa kabiri tara. Wowe ari kumwe na mama. Okay. Hanyuma wowe? Muri batatu. Abandi bo bari rugo. Bo bari mu rugo. Kuki se bo bari mu rugo ukaburi? Warananiranye. Sibyo ari mugi. Sasa rero mwagakwiye kujya munaganira mukanagirana inama kuko mwese uko byagenda kose ntabwo ababyeyi bacu ari babi bose, sibyo? Cyangwa se bananiwe kuko twese twasuzugurana. Twasuzugurana kubera urugero we no ngo twagiye iwabo nyine tujyana n'undi muyobozi ngo tugeze iwabo mama tukabanyeronda tukanabayoboza. Mama wowe nubwo ahubwo mumvane iki kinyendaro ngo mu maso Okay. Sasa rero turi gusoza reka mbabaza aka kabazo. Muzi abahanzi bo mu Rwanda? Uzi abahanzi bangahe wowe? Nzi benshi. Ntabwo uzi umubare. Ni uwuhe muhanzi ukunda cyane mu Rwanda? Umuhanzi cyane Kivumbi. Njye ni Bruce Melody. Umwe ajya agenda avuga umwe uretse buretse duhere hano. Ukunda uwuhe muhanzi? Nkunda Kisizi. Kisizi cyane. Kisizi. Nihe ndirimbo ze ebyiri uzi? Inzira ngo bana na Jugumira. Na Jugumira. Nkunda indirimbo ziwe hafi ya zose ndazizi. Okay, wowe ufana nde Mugisha? Ufana nde? Nanjye ni Kisizi. Hano mu kanya avuze nde Mugisha nawe rero? Ngo Kivumbi. Kivumbi na Kivumbi. Mugi ufana Kivumbi cyangwa ufana Kisizi? Ufana Kivumbi. Kivumbi. Uramuzi se? Indirimbo yimwe. Oya mujye muri kabavuge. Urabyivugira. Beste nyama. Iririmbe zamura. Cyamama yirwe tukibera ishumi tukibera inshuti. Wewe ririmba umureba ha? Niyo unaramunara nimba ari umuraperi cyangwa twagiye mugi twagiye karirimbe. Nzapfukama nsenga yola yindukira undebe nzakwereka ibaruwa ndenu nzipebera nzashakiza nsenge n'ibaruwa ndenu yisoma nzarindira ndebe faka yewe kaka kaka. Okay, twagiye. Wowe ufana we muhanzi? Njye ni Bruce Melody. We kumbona ufite inuzi ubwoba. Ufana Bruce Melody. Niye ndirimbo yize? Umfana na Nyamabondo. Nta kibazo. Nyamabondo ntago uzaho. Buretse oya nta kibazo. Rebyo rata nibyo. Iyo ni yande? Ngo ngurira? Nayazi. Wowe ufana uwuhe? Inde? Tanaba. Tanaba ni umunyarwanda. Ni umunyarwanda nyine. Okay, turirimbira indirimbo yize. Tsunami. Tsunami. Oh, niyo ndirimbo yize. Okay, wowe? Nawe uzi nawe. Inde? Mico the best. Muhuye n'iki kintu wamusaba? Ntacyo. Wowe? Kivu. Kivu afite abafana bangahe? Babiri. Okay, wowe ufana uwe muhanzi? Inde? Inana. Ego rata, ariko mwe muri kumuza kandi mwavuze uko mugiye nawe afite uko abazi nyine. Sibyo? Ufana Inana wowe rata. Afana ngo sisi. Ubwo ni babiri kuri babiri. So rero turi gusoza, mugire ikintu mwisabira abantu babakurikira. Buri umwe icyo ashaka. Abantu bankandira akanyenyeri kuri simukadi yanjye. Oya. Okay, wowe icyo nicyo cyifuzo cyawe. Abo abandi? Njye ndifuza ko umutima wa kimuntu wazazamo azabara kigenda ashaka kuzatwaramo umwana umwe nkajya kumwirira apana kumukoresha umukozi. Vuga nta kibazo, wowe babwire ngo. Ariko byabana byiza afashe umurundo. Kuko ajyanye umwe byaba ari nk'inyimbirane muri twe. Twazavuga ati n'uryo bajyanye mu gitwaza avuga ati kiriya bakibonagamo gikuka ni igitwaza. Ariko ntabwo byaba ari. Rero bagomba gufata itimu yose ikajya hamwe. Cyangwa bakaganira niba kuno turi nk'umunani cyangwa turi nk'icyenda. Umugozi umwe akaganiriza abandi gutyo. Umuntu wese akazajya muri famiye imwe n'undi gutyo. Nyine njyewe impamvu navugaga ngo badukanda akanyenyeri kugira nyine mama abone nawe guha murumuna. Nta kibazo, ibyo nta kibazo, baraza kubitubwira niba bitubwira tuzagara. Ubutaha dushaka kuzakora part 2 then tukagira gute? Tukatugurira imyenda. Njyewe murashimira Wariteri TV show kuko niwe yabikoze. Sibyo? So rero nizere kuri nimero. Uretse oya nyine nta kibazo ibyo ngewe bohereza kuri kote y'igisubizo. Oya buretse gatoya. Ubutaha muri part 2 tuzababwira uko feedback y'uko byagiye bimeze, sibyo? Ko numvaga nazitanga. Oya. Oya ntago babyemewe, sibyo? So rero mwakoze cyane, ubutaha murifuza ko twazabazanira iki? Imyenda n'inkweto n'ubufasha ukajya ku ishuri kwiga. Mukajya kwiga. Murashaka kwiga. Naho kuba nirutse nimero nimba ari 0 Okay, sawa. Twizere yuko rero babyumvisha. Nyine byose birimo. So rero mwakoze cyane, sibyo? Mwakoze cyane, twizere ko ubutaha tuzagira gute, tuzongera tukagaruka tukabana namwe. Ciao ciao. Abantu mukore subscribe, share and comment kuri Wariteri TV show. Hano ni ibingibi Imana yari yadushoboze kugira ngo dusangire uyu munsi. Mwakoze cyane, sibyo? Musezere mu Rwanda. Bye. Musezere. Bye bye. Bye bye. Ciao.